isaha ya saa 12 z'igitondo abaturage batonze umurongo ku biro by'itora ahani mu karere ka Karongi umurenge wa Bwishyura nyuma yuko uhagarariye ibiro by'itora n'abakorera bushake bamaze kurahira no kwereka abaturage aho amajwi yabo ashyirwa igikorwa cy'itora cyahise gitangira bamwe mu baturage baganiye na Royal TV bavuga ko bizinduye kugira ngo bitorere umukuru w'igihugu bakavuga ko ubibyishimo ari byose ko bamaze kwitorera umuyobozi uyu munsi n'umunsi nari ntegereje nari mfite amatsiko menshi cyane nkuko umusore nyine n'ubundi ko bisanzwe afite umunsi w'amatsiko wo kuzana umugore we nanye nari mfite amatsiko yo gutora umukandida wanjye nishimiye uzaneza imbere ndetse n'abanyarwanda muri rusange nazindutse kare rero nabukereye urabibona mbese ndi smart nk'umuntu w'umusore nyine naye nabizindukiye nyine nageze ku site y'itora saa 10:45 negereza isaha igikorwa nyine nifuzaga yuko nta muntu wananga gutora umukandida wanjye nta muntu wananze nkuko nabigamije nyine intego yanjye nyigezeho mbega muri make nge n'ubwa mbere ntoye n'ubwa mbere ubu ni kuvuga ngo nabyishimiye cyane muri nageze hano saa 12 ziri kuri 19 nahageze ndumva meze neza nishimye nezerewe rwose mvuye gutora umukuru w'igihugu nyuma y'igikorwa cy'itora abaturage bakomeza bavuga ko icyo basaba umukandida uzatsinda aya matora nuko yabafasha kugera ku iterambere rirambye cyane cyane abakuze bakaba basabye ko yazabafasha gusaza neza na mu gitondo twasenze dusaba Imana kugira ngo iduhe umuyobozi uzatuma tugumana igihugu cyuzuye umutekano iterambere imyigire myiza ku buryo igihugu cyacu gikomeza kuzamuka mu iterambere kuruta aho twari tugeze ndumva nederewe ku mutima ndishimye kuko ntoye mugira akamaro nta kindi ni ukugira ngo nzasaze neza na mutoye akagira akamaro icyo nifuza ni uko yazangeza ku majyambere nifuza ni uko yazangeza ku majyambere akampugura akankura mugwigunge by'umwihariko urubyiruko rukaba rwasabye yuko ibikorwa by'ikoranabuhanga byabasha kubageraho kuko nk'uko bigaragara ahangaha bavuze yuko ikoranabuhanga ari kimwe mu bintu bidakunze kugaragara ahangaha ko nta masiberi cafe ya interneti akunze kuboneka icyo rero akaba ari kimwe mu byifuzo urubyiruko rwasabye yuko umukandida uzatorwa azabasha gushyira mu bikorwa urebye muri Rutsiro muhanda waraje dusigaye dutega nta kibazo amashanyarazi yaraje yenda ikintu cy'ikoranabuhanga nicyo kitaragera neza usanga nta masiberi cafe ahari umuntu yakwifashisha mu bintu by'ikoranabuhanga ariko urebye byari ibyo ariko n'ibindi twizeye ko bizagenda bizi biteganijwe kuri uyu munsi ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 aribwo hari butangazwe icyerekezo cy'ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu mu ntara y'uburengerazuba nk'uko abahagarariye ibiro by'itora bitandukanye babivuze bagaragaje ko nta mbogamizi bahuye nazo nko kuba hari abaje mu matora bambaye imyambaro iriho ibirango by'ishyaka cyangwa umukandida uri gutorwa aha turi ni mu karere ka Rutsiro umurenge wa Mushubati kuri site y'amatora ya Mushubati nkuko mubibona abaturage bo bazindutse cyane karekare cyane rwose ku buryo ku isaha y'isa 10 zishyira amasaha moya abari bamaze gutora bamwe ndetse banasubiye no ku mirimo rero abaturage batandukanye twagiye tuganira batubwiye yuko bishimiye kuba umunsi wageze bari barategereje nkuko bakomeje kugenda bavuga yuko uyu munsi si ari ubukwe bavuze yuko rero babyishimiye cyane akaba ari ibintu by'agaciro kuba bihitiyemo umuyobozi bifuza yuko azabageza ku iterambere rirambye agende ibogarse bushishi ku bwa Royal TV mu burengerazuba bw'igihugu mu murenge wa Mushubati akarere ka Rutsiro.